Combustion Humaine Spontanée cyangwa se Spontaneous Human Combustion mu rurimi rw'icyongereza ugenekereje mu Kinyarwanda wumvise miki uko biri kose ushobora kumvamo Human Ikiremwamuntu ndetse na Combustion gutwika ngenekereje mu Kinyarwanda Combustion Humaine Spontanée cyangwa se Human Spontaneous Combustion ni nko gutwika gufatwa n'inkongi y'umuriro kw'ikiremwamuntu cyangwa se gushya k'umuntu biturutse imbere mu mubiri we nta kintu cyo hanze biturutseho urugero nk'umuriro cyangwa ibindi bishobora gutanga izindi ngufu z'umuriro ubundi iyo bavuze Combustion ku bantu bize shimi cyangwa se ubutabire uhita wumva gutwikwa kw'ikintu runaka hagamijwe gutanga izindi ngufu urugero ayo makaro ucana kumbabura habaho Combustion iyo ari kwaka imodoka iri kwaka peteroli cyangwa essence koresha ibiri gutwikwa mu buryo bwo gutanga izindi ngufu za moteri kugira ngo igende izo ningero za Combustion hari n'izindi nyinshi ikindi wamenya ntago reaction chimique yabaho atariho umwuka mwiza wo gusijene duhumeka none n'iki gishobora gutuma umuntu agira Combustion agashya nta muriro bamucanyeho bigenda bite iyo fenomene ushobora kwiyumvisha ko yabaho bisa nk'amayobera adasanzwe ashobora kuba bakukiremwa muntu guhera mu kinyejana cya 16 kugeza n'ubu bushakashatsi burakibaza kuri insanganyo idasanzwe yibasira inyoko muntu mu buryo busa nk'ubutunguranye kandi buteye ubwoba mu byukuri n'iki tuzi ku isanzure ryacu ni kangahe se tugenzura imbaraga ziri muri twe hano ushobora guhita wibaza n'ibibazo byinshi ku buryo ufite n'uburenganzira bwo kwibaza no kuvuga uti ninde urenga ku mategeko ya kamere kugeza ubwo agwirwa n'insanganyo yo gufatwa n'inkongi y'umuriro iturutse imbere imuriwe niba ndi Combustion Humaine Spontanée ishobora kwibasira niba iki mu buzima bwa kamere byayitera kubera iki subundi baho muri iki kiganiro ndababwira bimwe mu byo abahanga ndetse n'ubushakashatsi babivugaho ndetse ngaruka ku byo nasomye mu gitabo cyitwa Rofekiti cyangwa se umuriro wica ni igitabo cya paji 172 cyanditswe hagana mu mwaka w'1955 n'umufaransa witwa Emmanuel Pez gishyirwa hagaragara mu mwaka w'1986 kijya kuri internet ku itariki 16 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'2018 nge ndi mugira banga ati ku muyanye TV kiganiro ni Combustion Humaine Spontanée cyangwa se Human Spontaneous Combustion nk'uko bamwe mu bakunzi bacu bifuje kuyimenyaho byinshi mbahaye ikaze ku mutwe w'intangiriro w'iki gitabo batangira bibaza bati umubiri wacu ushobora guhinduka ivu mu minota mike bitewe n'ubushyuhe bukabije bw'umuriro udasanzwe waturutse ku mpamvu zo kuba turi mu bitazwi ubundi tutaragiye kure ikibazo cyakwibazwa kurusha ibindi ni gute umubiri w'umuntu ugizwe na kamere y'amazi hafi 80% ushobora gutwika nta mpamvu yo hanze biturutseho kugeza n'ubwo ushobora guhinduka ivu kugeza ubu hamaze kubarurwa impfu z'abantu barenga 200 bamaze guhitanwa n'insanganya ya Combustion Humaine Spontanée uhere mu kinyejana cya 15 ka iheruka bwa nyuma kuri insanganya ya Combustion Humaine Spontanée niherutse mu kuboza mwaka 2010 ku musaza wo muri Ireland Michael Farrett w'imyaka 76 mu ntara Galway abandi bapfuye bazize Combustion Humaine Spontanée bavugamo ni Thomas Altore umudogiteri mu mibare mu mwaka wa 1641 John Safin umwongereza mu mwaka wa 1982 ndetse na Cornelia Countess Itchesena mu Butaliyani mu mwaka wa 1745 yasanzwe yapfiriye mu nzu yahindutse ivu uwafunguye urugi rw'inzu uyu Cornelia yari arimo yakoze kuri serie yumva iratuye cyane aho yavuze ko byashobokaga ko Cornelia yayikozeho arwana no gusohoka ariko bikamunanira iyi Combustion Humaine Spontanée iterwa n'iki mbere yuko turebera hamwe bimwe mu byo abahanga bavuga bishobora gutera iyi Combustion Humaine Spontanée icyo wabanza kumenya ni uko inkuru za mbere zivuga ku gutwika kw'abantu byizana zashyizwe ahagaragara mu mwaka w'1641 gusa iki kibazo cyamenyekanye cyane mu kinyejana cya 19 hamwe n'umwanditsi Charles Dickens mu binyejana byagiye bitambuka iki kintu nticyavuzweho rumwe na bamwe mu bahanga batandukanye umuntu wa mbere wafashwe n'iyi nkongi y'umuriro byabereye imira mu Butaliyani mu mpera z'umwaka w'1400 ubwo uwo bita Polonas Vortias bivugwa ko yashyiriye imbere y'ababyeyi be nta nkomoko y'umuriro igaragara mu ijoro rya Noheli yo mu mwaka w'1885 mu mujyi muto wa Seneca aha ni Chicago muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umugore witwa Mathilde Lune yatwitswe n'umuriro uvuye imbere muri we ubwo yari ari mu gikoni cye igihe byabaga nyamara ababibonye inyuma babonye ntaho bihuriye n'umuriro w'umuziko wari kuba wamutwitse nk'uko babikekaga dore ko aho yari ari nta kindi kintu kigeze gishya kandi wamukoraho we ukabona aravunguka nk'ivu ariko nanone rimeze nk'amavuta
ikindi nuko amaguru yari akiri mazima. Ibi bisa n'amayobera arenze ubwenge bwa muntu. Ku ya 11 Gicurasi mwaka w'1977 i Rufe, aha ni mu gace gaherereye mu Faransa, Madame Casimir Lixac yatwitswe n'inkongi y'umuriro, arakongoka kandi ahinduka ivu mu minota mike cyane mu buryo bw'umuriro udasanzwe kandi bitazwi aho waturutse. Aho yari ari ngo nta kindi kintu na kimwe cyagaragaye ko aricyo cyaba cyarateye inkomoko y'umuriro wamutwitse. Mu mwaka w'1877 ugushyingo ku itariki 15, abagore babiri bari bari i Saint Antoine mu bitaro by'i Paris mu Bufaransa batwitswe na Combustion Humaine Spontanée mu gihe kingana cyangwa se kirengaho isaha ho gato mu muriro uteye ubwoba kandi ku bushyuhe bwo hejuru cyane. Mu by'ukuri ni icy'abahanga berekana ko gishobora gutera iyi nsanganya. Iyi Combustion Humaine Spontanée iterwa n'iki? Ubushakashatsi bwavuye mu mwaka w'2012 bw'ikigo New Scientist Magazine gikuriwe na Brian Johnford, umuhanga mu bijyanye n'ibinyabuzima biologist, bashyize ahagaragara ko Combustion Spontanée iterwa n'amatembabuzi yo mu mubiri w'umuntu aba yahindutse gazi. Ibinure kandi biba byashonze bigatwika izindi ngingo mu buryo bw'amashanyarazi adasanzwe avanze na gazi. Kugeza ubu Combustion Humaine Spontanée iracyari ikibazo kibazwa n'abahanga mu bijyanye n'isanganya kwibasira ikiremwamuntu, kubera ko iyi Combustion Humaine Spontanée itwika umuntu kandi imibiri yacu igizwe na 70% by'amazi. Ibindi bintu berekana ko byashyira inyo ku muntu mu kwibasirwa n'inkongi idafite aho ikomoka harimo stress, umubyibuho ukabije, kunywa inzoga nyinshi ndetse n'amashanyarazi ashobora kwikora mu mubiri w'umuntu igihe afashwe n'amashanyarazi asanzwe. Ikindi bavuga gishobora kuba intandaro yo kwibasirwa na Combustion Spontanée ni ukugira ikinyabutabire cya cetone cyinshi mu mubiri. Iki kinyabutabire gituruka mu nzoga tunywa, ibiryo turya, umusemburo wa insulin uterwa abantu bafite indwara ya diyabete. Iki kinyabutabire kandi kiva mu muryango w'inyabutabire byose byitwa ketone, aho bishinzwe gutwika ibinure igihe umubiri w'umuntu udafite isukari ihagije. Acetone iva mu mwijima igahita yoherezwa mu maraso aho ikorwa nka esanse y'imodoka mu gufasha icyo bita metabolisme mu mubiri. Uyu muriro uvahe mu buryo utunguranye ni gutuma umubiri ufatwa n'inkongi y'umuriro kandi udashobora kuzimywa n'amazi. Muri iki gitabo bavuga ko ubushyuhe bungana degrees Celsius hagati y'1600 n'2000 nibwo bwibasira ibice by'umubiri w'umuntu bigashya kugeza bihindutse ivu, kandi aho umuntu ari nta kindi kintu gishobora kwangirika. Urugero, ashobora kuba yicaye ku ntebe cyangwa ahandi hari ibintu bishobora kwaka ariko byo ntibishye, gusa wafata nk'akaboko ke ukabona karavunguka kahindutse nk'ivu rimeze neza neza nk'amavuta. Ikintu cyahabuye kandi kigatangaza abashakashatsi ni uburyo amagufwa y'umuntu ahinduka ivu. Noneho bibaza temperature cyangwa se ubushyuhe bushobora gutwika amagufa agahinduka ivu kandi mu gihe gito cyane. Ibyo amavuta y'ubuto yatuye igihe ugiye guteka ifiriti iwawe mu rugo nibura ashyuha hagati ya degrees Celsius 200 na degrees Celsius 230, mu gihe nibura abahanga berekana ko igufa ry'umuntu kugira ngo ritwikwe rihinduke ivu byagusaba umuriro ufite degrees Celsius nibura 1000. Iyi Combustion Humaine Spontanée yibasira umuntu mu buryo butunguranye yagaragaje ko ibifite ubushyuhe bwa degrees Celsius hagati y'1600 n'2300. Dore bimwe mu bintu bitatu bavuga bigaragaza Combustion Humaine Spontanée cyangwa se umuntu watwitswe n'insanganya idasanzwe. Baravuga ngo ibintu bimwegereye hafi aho ngaho nta na kimwe cyangirika. Ku mwanya wa kabiri bavuga ko nta nkomoko y'umuriro igaragara aho yaba yaturutse ku buryo yageze ahitwika umuntu. Ku mwanya wa gatatu baravuga ngo ibice by'umubiri bimwe na bimwe hari bisigara bikiri bizima, urugero nk'amaboko cyangwa se amaguru hari igihe usanga kiri mazima. Ibyo ni byo bintu bitatu bigaragaza Combustion Humaine Spontanée. Niba utarakora subscribe ndagushishikariza kuyikora kugira ngo tuzabane mu biganiro biri imbere. Ndabashimiye.